Ku kabiri Rwose iki cyana kiranyibye. Iyi shati yureba cyambaye ni iyanjye, nayo niguriye. Iyi ngiyi icuruza ngiye kuyikigurisha kirayitwara. Iyi ni iyanjye rwose. Iki kiravase nyine kinkuriyemo ibyanjye nigenda. Mpereza. Chega wewe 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 isafuriya che agacisha. Patron wawe se nawe ari? Patron wanje sha yazindutse aragenda. Ndabona akazi kamereye nabi. Kwajya ndi gutekera ku byuma. Koko nyine nawe urumva ari byo. Reba ukuntu isa nakora hirya. Niwe se ugumaje iki hano? Nyine nicyo kintu ndi kwibaza nanjye. Ariko se ejo bundi nagize ariko isoni zo kubikubaza. Sasa indinika yawe se? Ukagira isoni zo kumbwira. Sese ko kuba nguhereza umuceri n'amavuta sibivuze ko ari ubunigane n'igihe ujya kugeza akabanga. Sibyo, ejo bundi nagiye kumva njya kumva umwana ari gutaka. Umwana ungana ute muto? Umwana muto hajya abantu b'imanzi. Imanzi nge? Umwana ataka iki? Twari abakobwa ninjizaga cyane. Bariya ni abana nigisha, ntubizi ko ndi umwarimu se? Uriye se uri umwarimu? Burya ndi umwarimu, ni abana nigisha rero iyo ni kubyumva ndamukubita. Nagahita ataka kuri. Nta kibazo. Ubu nanjye wakwifuza ni ntabwo bw'imyose yabaye myinshi. Nyine so watangira. Gerayo rwose inzu za bose uragira ngo uzazigire nk'izi nk'aya masafuriya. Ntabwo ucana ibyo byose. Chéri, wowe se. Umeze neza? Umeze neza. Umeze neza biragaragara. Ese chéri ko watinze? Umva nawe ushyushye umeza. Watinze ahubwo se chéri. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire ngenda kubwira ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ni power. Kugira ngo tubikore public. Ntabwo turi buze kubikora, twagira ngo ntabwo turi buze kubikora bundi. Turabikora wishyuye, sindakuka nk'igihe gishize. Nubwo se naho mbonaho makeya. Nicyo kiyakoboka cyawe ugize kuba uri umukafiri, umuntu ava ahangaha yanatagangaye. Nivugiraga da, ngwino tugende ndakwishyura. Ebe iyo ntebe ntabwo uzi ko dusanzwe tuyikoresha, kuri iyo myenda tukayanika. Reka nze nyikore nabi. Nyisohore da. I don't want peace. I want problems always. Ngenda nari nsize aha ngaha si igihe. Sanga ariko siko nari nzi ko ugiye gutatsa umwana wowe. Imyenda yanjye ndayibuze, urazana ibyo Imyenda yawe? Imyenda yanjye nanditse hano nayitwaye. Oya, ntayo ntwaye. Ah. 5. Komeza, big boss. 5. Ariko maze twende, uratugurisha? Ndatugurisha. Bashaka kutugura se? Ubaye tugurisha natugura da. Ndatugurisha da. Kutaza. Umva, mwihanganire, uyu munsi ntabwo biri bukunde rwose. Byakunda. Nakana n'ingi turebe. Shyura amafaranga 10,000. Sha muze. Muzehe, sohoka ze uzajwe n'inzara. Icyatanu n'amafaranga. Toka satani. Yampaye uramenye. Yego, ako musore kantu we. ni kabi. Aho ngaho uvuze akantu keza. Nese muze urazi? Ako sinakubwira. Nako musore, fata kibiri. Harimo ikigage na voka, ugasuragura imisuzi ikarembagara mu marembo y'ikibuno. Ibi byose. Imari yanjye irihuta. Ucuruzanya n'iyi ngiyi mu kanya. Ikigage, irindazi rya denjiga. Be, habaye iki? Umva, nyuma yo kubura drip zanjye, ntabwo nta nubwo yahaguruka rwose. Padro. Oya, wayizeye kandi ntanashima. Ariko akayira kaho ngaho baragafunze. Unyuze? Njye natarutse, ndi umusore reka. Yego musore we. None ubwo inzira iri hehe? Akayira ka nyako keza kakugeza mu gasantere vuba. Nako ngako gutya. Ntuzamuke gutya. Nambike hano? Nuko sha, ndumva bibiri byanjye bidapfuye. Sawa. Okay, ntaribi, ntagatike ngende. Nice. Ntagatike ngende. Mabuja, have wicika. Nayo nkuzaniye Urashize ibyawe. none. Akira iki? Niko waje n'amaguru mureba wuzuye amavumbi, ujya kuzana se wawe wateze. Ubu ubonye kunyaka kibombo nk'aho ibirenge byawe binywa mazutu cyangwa esanse. Nazo cyangwa amashanyarazi. Ariko ni ukuri mabuja, ariko idakira, reba rwose. Uyi sutiye niwe yakorewe no muri utu duto twawe. Nyine mabuja, wenda ndarengereye, ariko icyo nashaka kuvuga ni ukuri kubereye. Ni ukuri ko Imana yisutiye irakubereye. Kuko umunsi isutiye utanigeze kuko mabuja. Ubu se wigeze uyigera ngo urebe? Akira, ni ukuri, ariko mabuja, ni ukuri kw'Imana, ni ukuri niwe nari nka. It is smoke Igbo. Ese winutse? Ibyawe gira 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 nitambukira. Ese winutse iki mabuja? Ariko Ibyawe biranuka. nyine mabuja, nyine kambawe no mu n'ikindi kimama. Jesus! Urakukambara wowe. None unzaniye ibintu byambawe. Mabuja, ariko aka ngaka kanagukwira rwose. Nyine wanagatogosa ariko No. Wabijyane nawe uzahita kose uyambara. Nongeye kukiguka isi ishira. Naba ngimbwa. Ongera ahubwo imbwakazi, wagira ngo si ugucumuza gusa waneraga hariya. Ngenda kubwiye ngo satani Nshinga iduka, ni nta muntu uzajya ibiremwa kunserereza. by'Imana yashyizeho bya power. Shana, ni wowe ubundi nari naje nje guhinga. Ngufitiye agakabutura keza nakuzaniye, keza ariko. Do. Nikatagukwira ungaye. Oya, kanifatiye ishati, ndabona ariyo nziza. N'aka gashati ariko ntareka. Ambara urebe. Wihumurize karacyana humura. Neza rwose, urebe ukuntu kakubereye. Ko mbona ari gato? Ni gatoya. Iyi ngiyi ni nini da. Ise si yagukwira. Iyo yankwira byasanze. Nse mbanze ngire fungura ibipesu wambaye, ndabona binafungura. Ambara neza rwose urebe. None ashaka n'akandi mbwire nkaguhe. Sha. Sha, mbega ishati ikubereye wa mwana we. Iyi ngiyi rero nubwo iba ari ngombwa ko ufunga ibipesu, iyi ngiyi uyidegaje mu gapira keza. Kadanje. Kadanje, igahita imera nka kigoma. None iyi ngiyi nzaza njya kuyiteka. Ngereka nkwereke ukuntu isa neza. Inga nze ngiye nkufotore, ubanze urebe ukuntu ikora akazi ko. Ndetse nze ngewe nze nkwereke. Oya, ngereka rwose, hagarara ariko neza ngufote. Umfotore hariya niho neza. Hari n'isugero rwose niba ushaka wigira. Gera ariko ngeze ngufotore rwose uze. Jyamo neza ngufotore urebe ukuntu ifoto isa neza rwose. Umuhungu ikirenge n'amarenga. Ndajya gucuruza ngeze mu isantere. Ndagiye umuhungu. Uri kuzungwera we, bite byawe? Petit, garuka hano gatoya. Bite se? Amakuru yawe? Wawe neza? Mbwira, wayikuye he? Hariya ruguru ni mu rugo nyine. Gira ahantu uyikoresha. Za Big Boss. Ubwo rero ubwo cyangwa ni wowe uyibye, uragenda urayimugurisha. Niba tugenda ujye kumunyereka. Turashize none. Tugende unyereke n'aho ipantaro iri sha. Imyenda hano y'abana, y'abakuru igura 500. 500 ya. Kukamini kabiri. Rwose iki cyana kiranyibye. Iyi shati yureba cyambaye ni iyanjye, nayo niguriye. Ndi kuyicuruza, ngiye kuyikigurisha cyayitwara. Iyi ni iyanjye rwose. Iki kigira fase nyine kinkuriyemo ibyanjye nibyo. Mpereza.